murabyumva no mu itorero nuko ntabwo rero busire niba bwarinjiye dufatanye kuburandura, dufatanye na leta kuburandura, dufatanye na leta kubukuraho. Uwo si umuco w'iwacu. Iyo umuntu ahanga indirimbo akwiye kubanza kumenya ibyo ngiye kuririmba ndabiririmba bifite umumaro, kubyumva biramugira iwehe mumaro. Ariko iyo bavuga za ndirimbo z'ibishegu baba bafite kugira ngo bakurikiranwe na rwa rubyiruko nyine bakunda ibishegu. Kose nitwa Apotre Kamuhanda Claude, ndi umushumba wa Blessing Miracle Church cyangwa umuvugizi wa Blessing Miracle Church. Rero iyi ni Blessing Miracle Church TV, twongeye kubaha ikaze abadukurikiye mwese. Imana ibahe umugisha. Pastor Claude, hari abantu bashobora kwibaza bati ni muntu ki? Gato cyane babwire Pastor Claude uwo ari we n'igihe yatangiriye gushumba itorero. Ndagira ngo ubusanzwe ndi umukozi w'Imana, ariko iyo umuntu aba umukozi w'Imana abanza gukizwa akaba umukristo. Nakijijwe 95 muri Sepak, hanyuma ninjira mu Rwanda mbaho muri ADPR igihe gito cyane, ko Sepak ni ADPR ya Kongo. Hanyuma nyuma yaho naje kuba mwarimu muri Selpa. Nahavuye rero naje kuhaba mwarimu mba pasiteri, mba reverend, mba Kimihurura headquarter. Nyuma yaho naje kuhava Imana imbwira gutangira Blessing Miracle Church. Kugeza ubu nibyo nshumbye rero, rimaze ryatangiye 2011. Numva dufite amashami atandukanye, dufite ishami rya Uganda, dufite ishami rya amashami ya Kigali, dufite no mu ntara zitandukanye zacu. Ibyo mu byumva nk'aba pastor bandi mu bifata mute? Tubifata mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ni uburyo bw'umwuka, bwo gukena mu mwuka. Kubera ko itorero rigira intambara z'umwuka. Intambara z'umwuka ni ibitugwirira tutazi aho byavuye nuko byaje. Iyo itorero risenga rero, za mbaraga z'ibitugwirira, imbaraga z'Imana ziva mu mwuka w'Imana zirabikumira, ntibyinjire. Ziba protection, iprotectinga kwinjira kwibije byose. Murabona iyo urugo, iyo umuntu yubatse inzu ikaba ifite igipangu, buriya umuntu ashiraho igipangu agira ngo abone security ihagije, so ukaba adafite inzugi yakingishije. Ariko hariho ushiraho igipangu agakaza agashiraho n'abazamu security kugira, kandi ibi byose ngo bikorwa uko umuntu agenda akira, niko atera imbere, niko agenda agira amakenga y'umutekano w'ibyo afite, w'ibyo atunze. Aha rero twavuga ngo birashoboka ko muri iki gice cy'umwuka, birashoboka ko ADPR yakize ntimenye ko yakize, ntirindishe abo mwuka cyangwa abasenga. Niyo urebye usanga kenshi muri ADPR abantu bo hasi barasenga cyane, ariko hejuru ntibasenga cyane. Ntabwo uzumva basenga nyine bisanzwe byakiyobozi. Ariko muri toro ryubaka ku bintu bibiri, ni umwuka n'ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana n'amasengesho. Nibyo bintu bibiri. Hanyuma hakaza n'iki cya gatatu cy'iterambere risanzwe. Rero iterambere risanzwe ribarushije imbaraga, niho muje mu bwenge ugatangira kumva ko ubundi niba umukristo yemerewe gutanga icya 10 n'amaturo birahagije. Ariko utangiye kuvuga ngo mutange nandi y'inyubako, mutange nandi yo kubaka hoteli, murazi ko intambara zatangiye kuza, hatangiye kwa amafaranga yo kubaka dove. Korari ngo umukora utaririmba bamwe utayatanze ntaririmbe, kandi ntabwo uzi ubwo buzima bw'uwo mukorari ese afite akazi, ese kuko afite ubwo bushobozi. Kuko niba turi n'abashumba dukwiye no kumenya ubuzima bw'intama zacu. Intama zacu ntitwaje kuzinyunyuza, twaje kuzifasha, kuva mu buzima bubi bwabo bw'umwuka bwaba n'ubw'umubiri.
ariko reka nambabwire ko iyo ubuzima bw'umubiri butameze neza no mu mwuka ntibimera neza, kuko abantu benshi bimitse gusa mu mwuka bibagirwa mu mubiri, noneho ukuguru gusa naho kuguma ari kumwe twita umwuka, kandi umwuka utagira umubiri muzima uba kajorite nyine ubupfuye. Kwigisha rero, twigisha akenshi usanga ikibazo ADPR yagize nico gutunga ntibamenye ko batunze ngo bashireho uburinzi. Uburinzi bwa mbere ni wa mwuka, kwa gusenga cyane, ariko gusenga nabyo bifite ubwenge, kuko ntabwo mfana gusenga kose, oya, mfana gusenga. Abasenga benshi ni abanyabuyobe benshi, ariko hari abasenga bakanigishwa, bafite umuyoboro basengeramo, uvuga ati kabisa uyu nguyu, kuko gusenga kuvamo ibintu byinshi bibi, ubuhanuzi bw'ibinyoma, amavangirwa n'ibindi, gusuzugura, ubwibone butangaje, aribyo byagiye binavamo no kwamamara kw'amadini menshi cyane. Byinshi ugasanga bimwe ni ibinyoma, byinshi ni amafuti, kubera ko umuntu yabikomoye he, yabikuye he, yarezwe nande, yabibwiwe nande, yabikuye. Kuko icyo dufite cyose dukwiye kuba dufite aho kiva, kitaza ari inzanduka gusa kipfa kwaduka kitazwi, gikwiye kuba gifite aho gishingiye, aho gikura kwaguka kwacu. Rero ADPR ni izamura uburinzi, niyongera izamura uburinzi. N'aba bashizweho nta kindi barwana naco, nibashiraho structure yo gusenga. Uburyo abayobozi amasengesho Bibiliya avuga ngo birasa n'amavuta, erega n'iby'igiti ni byiza n'iby'igikundiro kwa abandi mwato n'abahuje, bimeze nk'amavuta yasoswe ku mutwe. Iyo umutwe ufite amavuta aramanuka, ariko iyo amavuta ahereye kumana akazamuka ku mutwe, ni ukuvuga ngo iteka ryose abo hasi bazahora bandika, kubera ko nta mavuta ava ku mutwe, ahubwo amavuta turashaka kuyakura ku birenge. Niyo mpamvu ADPR usanga kenshi ishingiye ku byumba by'amasengesho. Ba mwarimu bariya nibo bakora akazi kenshi kose, amasengesho, amateraniro, ibiki n'ibiki byose biraho ngaho, no mu badiyakoni nimwo ADPR ifitiye imbaraga. Ariko hejuru ni muri ofisi, ni ukuza gusa, ni ukuza ugize gute, kandi pasiteri udafite ofisi y'umwuka. Bibiliya avuga ngo Yesu ari we cyitegererezo cyacu, yararaga ku musozi akirirwa abwiriza, yararaga nta mwanya yari afite wo kujya muri ofisi. Benshi bamufataga nk'udafite gahunda, ariko gahunda ze zari zimeze neza. Ariko yageraga naho aja muri ofisi, aho yigisha inyigisho z'ubwenge. Matayo kuva ku gice cya 5 kuzamuka ku gice cya 4 usanga inyigisho zo ku musozi, ni amagambo y'ubwenge arimo aha abantu be kugira ngo bazamuke batamufata nk'injiji gusa. Nimusenga ntimukamere nk'abafarisayo, nimusenga muri umuco w'isi, muri tabaza y'isi. Kenshi arimo arabingiza uburyo babana na societe kandi bakabaho. Rero muri make ADPR nishiraho uburinzi, nirindisha, kuko iratunze. Ibyo itunze ni biki? Itunze abantu. Twe kuvuga n'umutungo ibingibi bandi bose bagira. Itunze abantu miliyoni zirenga 2, n'abantu kubajira ntibyoroshe. Ubayobora ni muntu ki? Ni umuntu ufite urukundo first of all rw'itorero, kuko umushumba kwiye kuba akunda intama ku rwego rwa Kristo, adakora nk'ukorera ibihembo. Ibihembo bikaba biki, kuko iyo wakoze neza ibihembo biraza, ariko iyo wakoze nabi n'ibyo wakiriye bihinduka umuyaga. Nizizi manza turi tukumva ngo pasiteri yafunzwe, pasiteri yagize atya, ubundi ntibyari bikwiriye. Pasiteri twari dukwiye no kumubarira mu byinshi byatunze, kuko nta n'ibyo yakabaye afite bya mirenge, yakabaye afite bamuvuga atari ko pasiteri itorero rye rwose rihagaze neza, abakristo n'abana mu rugo, abakristo n'abakobwa n'abahungu mu rugo rwe, pasiteri ameze atya, pasiteri ni umubyeyi. Ibyo byose nibyo tugenderaho. Rero ADPR iratunze, nirindisha. Nubwo itunze abantu, kandi abantu nabo bari muri kategori zitandukanye. Niba kera warayoboraga abantu batize, ukaba ufite ba dogiteri mu rusengero, wowe utarize, kandi ndashimira leta y'ubumwe, ndayishimira ibintu byinshi ikora mu by'ukuri, kwintervena mu kibazo cya ADPR. Ubuyobozi buriho bwarananiwe gukemura ibibazo byabo, leta ikamanuka ikabaha umwanya wo kubikemura, bikananirana, ikagera ikemura ibibazo byabo. Leta ndayishimira vraiment mu by'ukuri. Ariko nabo nibashaka abantu bafite uyu mutima, nibafata umwanya, wenda bashizeho ababinzi bacuho, ariko nabo Imana ibafashe mu masengesho ndi kubasengera turimo gusenga, nukugira ngo Imana ibafashe, Imana izafashe bakubitane n'umuntu ko kuvuye mu bushake bw'Imana, ufite umutima w'urukundo, uyu mutima wa Kristo, uyu mutima ukunda ADPR, uyu mutima ureba agahinda k'abana ba ADPR, uyu mutima ureba ADPR ikikeneye.
Imana aba ari we izazana imushireho, uyu muntu azageza ADEPR kure. Icyo azubaka ni structure, ni umurongo ngenderwaho, kuko ugiye no kureba mu mirongo ngenderwaho yabo imyubakire y'imiyoborere ushobora gusanga harimo ibibazo. Nk'ibi bya Dove byo gutangisha amafaranga byakabaye biri muri stati zabo, abakristo bakaba babizi neza, babaye babizi neza, barabisomewe neza, nta kibazo cyaba. Ariko niba bibagwirira ni ikibazo. Ese nta wakibaza impamvu, kuko ibi mbere yuko biba hari abahanuzi bagiye bahanura bakavuga bati Imana iraje, igiye gukubura, igiye gukuraho ba bantu by'ibihangange, Imana igiye gukora akazi. Hagakurikiraho kuba ADEPR igihagarika abahanuzi bagiye bahanura ibintu bikomeye, igahagarika abapasitori batigeze baboneka ku gutanga amafaranga kuri Dove, harimo n'abirukanywe. Ubu ngubu ubwo none abo bantu baziyunga n'itorero bate? Ari abahanuzi birukanywe, ari abapasitori bahagaritswe. Iri torero hari abantu babifashe noneho nkaho ADEPR ubundi bavuga ko ari itorero ry'umwuka. Ubu abantu baravuze bati noneho si rikiri ry'umwuka, ryabaye iry'amatiku. Bizahuzwa gute ibyo bintu nk'abantu wenda mu mitekerereze yabo? Wenda iby'ubuhanuzi byo reka mbishire ku ruhande. Ibyo by'abahanura ko Imana igiye kuyungurura no gukubita, hari igihe umuntu abihanura ashingiye ku ikibazo afitanye n'undi, ariko mu by'ukuri adakwiye kugishyira mu rwego rw'itorero ryose. Niyo habamo abanyamakosa baba bamwe, ariko ntibaba bose. Icyo rero ni intuza. Hari n'igihe kandi Imana ishobora kubivuga ibona koko mwarengereye, abayobozi bariho barengereye, barenze umurongo. Kuko sintekereza ko wari ukwiye guhana umuntu, guhagarika umupasiteri ngo kubera ko yabuze amafaranga y'umusanzu wo kubaka Dove cyangwa se wo kubaka ikindi gikorwa runaka cya ADEPR kije gitunguranye. Ubundi itorero rigira action plan. Action plan harya niyo teganyamigambi, igenamigambi. Mu igenamigambi ubu ngubu dusabwa gukora action plan y'umwaka. Action plan y'umwaka leta yarabidusabye, turayitanga muri RGB. Itorero ryose rifite ubuzima gatozi. Igenamigambi ryawe ry'umwaka ni irihe? Ukavuga ati nzubaka amashuri, nzubaka ivuriro, nzasohora mituwele 5,000 by'abakristo banjye. Ibyo uvuze uja kuri action plan umaze kuyikora, uja kuri financial statement cyangwa aho uzakura amafaranga, aho uzakura ubushobozi. Aho uzakura ubushobozi ubwo utangira kumenya ese itorero rigira ubushobozi rikuye he. Hambere ni mu maturo no mu cacumi, niho hambere no mu mategeko, niyo mabwiza, ni nabyo biri muri Bibiliya. Abandi nta baterankunga bavuye hanze baza gusinyana n'itorero amasezerano runaka bitewe n'icyo bashaka gufinansa. Ibyo ukabigaragaza, ariko sinzi ko bagaragaza ngo bazakaba Kristo, kuko kugira ngo babishire muri action plan ko bizubaka, kuko Dove izubakwa, bakabaye baricaje abakristo bakabwira tugiye gukora action plan imeze itya, inteko rusange ikabyemeza, yamara kubyemeza noneho bakabimenyesha, kuko mu nteko rusange harimo abahagarariye ibyiciro bitandukanye byo mu itorero, urubyiruko, ababyeyi, abavuga butumwa n'abaki, haba harimo abahagarariye abandi, noneho bakaza bakabyigisha abantu, bakumva batabyumva bakabireka, bakumva bose babyumva. Ni muje nko mu nteko, njye mba no muri za njyanama zisanzwe z'ahangazi wacu z'imirenge n'ahandi, kuko bashyiramo umuyobozi w'amadini mu rwego rw'imirenge. Ariko umwanzuro wose murawutorera, mwatora muri 10 babiri ntibatore, ubwo mukaba mwebwe muratambutse, mwese mwabyanga, uwo mwanzuro ntiwemerwa. Ni ukuvuga ngo rero niba hari ikintu cyabaye muri iki kibazo, bakakwiye kumenya ngo ese ubundi ibi bintu twari twarabiganiriyeho, ese muri action plan byarimo? Niba byarimo se abakristo bakaba barabyumvise, kubera iki bibyaye intambara? Ibi byose nibyo abantu bakwiye gutekereza. Ariko mu by'ukuri dukeneye wa mushumba uzaza afata babandi bose baciye, akabazana, akabashira mu gituza, akababwira ati mwese nimuze, atabacira urubanza. Babahanuzi bose bahagaritse akabagarura, ariko anatekereza uburyo ki abashyira ku murongo mwiza, bakiga, bagakura, bakamenya uko bahanura. Ese yo mpanura itorero ryanjye mpanurane, byari byose. Iyo mpanura igihugu cyanjye mpanurane, ko igihugu cyanjye ni icyanjye, nkwiye kugihanurira
nk'ugikunda hamambure wacu niba igihugu ari icyanjye kubera iki mvuga ngo igihugu cyane ngo kirarimbutse nikirimbuka se warasigaraye wowe se umaze iki si wowe wari kugisengera kuvuga se itorero ryanjye rirashunguwe nirishungurwa wowe uzajyayo nawe uzashungurwa muri ryo n'abakristo bakwiye kuva mu bintu byo kwita ko ADEPR eri nk'iy'abantu abatowe bumve ko ADEPR ni yacu ni umubyeyi wacu ni mama wacu ni itorero ryanjye nkwiye kurikunda nkwiye kurifasha nkwiye kurikorera nkwiye kugira gute niba hano hari n'ikibazo abafaransa baravuze ngo relange ça c'est la vie en famille ibi byaha byanduye bimeserwa imbere hari ibyo dukwiye kujya imbere tukabikemuramo rero wa muyobozi uzaza ni umuyobozi umubyeyi navuze ngo kandi ufite urukundo nk'urwa Kristo urwo Kristo akunda itorero rye uyu muyobozi akwiye kuba abyujuje ariko kandi afite n'ubumenyi asanzwe abana neza ndagira ngo byaba byiza hanyuma akaba yiteguye guhangana na structure nsha agashyiraho umurongo musha ndagira ngo nabyo ntibyoroshe guhanga umurongo musha hari ubundi wari usanzwe umenyerewe ariko byose birasaba ubwenge mu bwenge bizatungana ndizera ko hamwe n'amasengesho hamwe n'ubwenge hamwe n'imbaraga leta yacu tuba hafi ndizera ko bizagenda neza kuko twese ntawe ushaka ko ADEPR isandagurika cyangwa se isambuka turifuza ko ADEPR nibuze igira umwimerere wayo nk'uko ari itorero ry'umwuka ibi bibaye mu gihe kibi navuga ntikibi n'amatorero adafunguye amadini adafunguye nta mpungenge z'uko umubare w'abadakizwa cyangwa se w'abasubira inyuma ushobora kuziyongera mu gihe imiryango yaba yongeye gukinguka byose biri muri challenge kuko abantu benshi baraguye kubera ko hari mu itorero habamo abanyembaraga n'abanyantege nke abanyantege nke nabahora bakenera gusindagizwa ni nka ya mpumyi ikenera ko umuntu ahora yifashe kuko bakayibwira ati nyura hari umuntu ukenera ko mubwira ati reka kunywa inzoga noneho yabuze umuntu nta muntu uhari kugira ngo amubuze birumvikana ko barazigotomera nuko nyine basubiye inyuma birumvikana ariko iyo tugiye mu ijambo ry'Imana haravuga ngo uwo Yesu yafashe mu kiganza ntawe uzamuvunuramo abakristo barahari bazaboneka cyangwa se nibakingura imiryango bazaza hari n'abandi bafite inyota yo gusenga mu by'ukuri ariko iyo bikubitanye n'izi ntambara zitandukanye biba kandi bibikindi satani ababonye urwaho babakubise batasenga abakubise amadini agize atya bafunze bakubitanye n'ibihe baciyemo by'ubukene bakubitanye n'ibihe by'itorero rifunze kubera iki cyorezo cya corona kuko niyo tuvuga ngo rirafunze tubaza se rifunze gute ntabwo rifunze ubusanzwe ahubwo turi mu kwirinda icyorezo cya coronavirus niyo mpamvu bavuze ati hari ibibuga by'imipira ntibifungwe bibe bikinze ntabwo dushaka ko abantu bapfa abo dufite turashaka kubarinda muri uko kurinda rero nimwo hajemo abanyeshuri nimuve ku ishuri muze mu miryango mwambara udupfukamunwa mukaraba amazi n'isabune mugire gute mugire sanitizer n'ibindi kugira ngo nibuze tubarinde tutazumva gusa ku mashuri haguye abanyeshuri bose ikigo cyose cyarwaye coronavirus hapfuye abanyeshuri bose icyo nico leta tunayishimira ntabwo amadini afunzwe nk'uko tubitekereza ahubwo kubera icyorezo habaye gukumira hakiri kare ko kitakwirakwira ko cyari cyaje tukibona isi yose kigeze n'u Rwanda iwacu habaho gukumira kugira ngo tureke twirinde izo mfu zizanwe n'ikiciro cyaje kidutunguye mu by'ukuri ariko ingaruka zo zirahari mu by'ukuri ubwo abayobozi bazahangana nazo nk'uko bahangana n'izindi kumenya ngo ariko nubwo tugiye gutangira gukora dufite n'ingaruka z'abantu baguye bazize ko amaze iminsi badasenga ariko nubwo tugiye gukora dufite n'ibibazo bitandukanye byazanywe n'iki cyorezo nubwo tugiye gukora ariko hari abandi bagushijwe n'aya makuru yaje yose kandi agaragara yazanye no kuba abayobozi bacu bari ku ruhembe bari imbere bari imitwe bari ababyeyi twareberagaho aribo batugaragariza ingeso mbi zabo arizo zo kunyereza imitungo arizo zo kwitwara nabi arizo zo gushamirana mu buyobozi umwe yatenze uyu abakristo batandukanye bazigira inshuti tuzi nk'abakozi b'Imana bavuga ubutumwa mu buryo budasanzwe bazwi bubatse izina kandi bafite ubuhamya mu by'ukuri bwiza
kuva ngo bamuhagaritse bagize batya bakanaka, mbese abantu benshi bafite iyo myumvire n'iyo mitekerereze, ariko umushumba uzashumba ADEPR akwiye kuba afite umutima wagutse, aho aba bose bisanga mu rugo, ADEPR ikaba umuryango, ADEPR n'ubundi yitwa umuryango, ADEPR ikaba urugo abana bose bisangamo. Burya mu muryango habamo abana barakara vuba, hakabamo abishima vuba, hakabamo abaca bugufi, hakaba n'abandi. Iyo uri umubyeyi rero bose umenya uko bajera, iyo ugeze ku gihe cyo kubajera bose neza, nico gihe abana bose bakwita papa, bakwita umubyeyi, nuko ukora ibyo abana bose bameze. Mu minota mike nk'umunani dusigaranye pastor, no muri ino minsi tubona ko itorero riba rifitemo nka 60% ry'urubyiruko, abandi 40% ari abakuze, ariko kuko urubyiruko ari runini, ari rwo rwinshi mu itorero, ariko muri iki gihe hakaba harabonetse n'ibishuko byinshi. Niki muvuga ku kintu kijyanye no gusireyinga cyateye muri iyi minsi? Se mwaba mukizi? Ntabwo navuga ko nkizi cyane kuko ndabyumva numva n'abapasiteri benshi babivugaho, ariko ndagira ngo turakizi, reka tugaruke ko tukizi. Yego, noneho mubona ntikijyamo abakuze, ntikijyamo abasheshe akanguhe, kijyamo rwa rubyiruko rukiri ruto rya torero ry'ejo. Bivuze iki ku gihugu, bivuze iki ku itorero? Nyine bivuze ko binjiriwe n'imico y'imvamahanga, kuko nzi ko biriya byose baba babikopeye mu mahanga babizana iwacu. Urumva rero tuba twarinjiriwe, nicyo navuga. Noneho ku kijyanye n'indirimbo z'ibishego, mubihuza mute no kwangirika k'urubyiruko? Indirimbo z'ibishego, ubundi iyo umuntu ahanga indirimbo, sinzi wigeze kubivuga, ariko iyo umuntu ahanga indirimbo akwiye kubanza kumenya ibyo ngiye kuririmba ndabiririmba bifite umumaro, kubyumva biramugirira uwuhe mumaro. Ariko iyo bavuga za ndirimbo z'ibishego, baba bafite kugira ngo bakurikiranwe na rwa rubyiruko nyine bakunda ibishego. Navuga ashingiye kuri bya bishego, rwa rubyiruko ruramuyoboka, nibyo bashaka kumva. Icyo buriya mu muryango bakora, yaba igihugu, sosiyete muri rusange, yaba n'itorero, ni uko ryubaka amahame ngenderwaho. Twebwe ibi ntitubyemera, ibi turabyemera. Twemereye gutaha, umwana azaje ataha kugeza saa 10 aba ari mu rugo, utaha saa 2 si umwana. Noneho twebwe turirimba indirimbo zubaka igihugu, n'urugero zubaka umunyarwanda akumva rubakitse. Ntabwo turirimba indirimbo z'ibishegu zihahamura cyangwa se ziha urubyiruko kujya mu irari, kujya mu busambanyi, kujya mu businzi, kujya mu burara, kujya mu biyobyabwenge, kuko za ndirimbo iyo baziririmbye zikangura amarangamutima y'uburara. Umuntu akumva ko nyine kwambara ubusa nta kibazo, umuntu akumva ko nyine gusambana nta kibazo, umuntu akumva ko nyine censi mwana nta kibazo, bya bigambo nyine murabyumva. No mu itorero nuko. Ntabwo rero busire niba bwarinjiye, dufatanye kuburandura, dufatanye na leta kuburandura, dufatanye na leta kubukuraho. Uwo si umuco w'iwacu. Umuco wacu ni ikinyabupfura, umuco wacu tuzi kubyina indirimbo za kinyarwanda. Iyo umuntu rwose atega amaboko, iyo umuntu ahamiriza, iyo umuntu agira ate, iyo umuntu kubaha, guhagurukira umukuru, murabyumva. Ikinyabupfura gitandukanye, kubaha umuntu, niba ari umubyeyi mukuru w'umumama ni mama wawe, mwubaye nka mama wawe. Niba ari umubyeyi w'umupapa, mwubaye nka papa wawe. Ubwo niwo muco. Ubusire turabwamaganye mu izina rya Yesu, ntitubushaka. Haba mu gihugu cyacu ntaho biri mu muco, haba izo ndirimbo z'ibishegu mu muco wacu ntazirimo. Hari izindi ndirimbo wahanga: Rwanda rwiza, Rwanda rwacu, Rwanda rwatubyaye, Rwanda rwa kanyarwanda, Rwanda rw'abanyarwanda, Rwanda rwiza rufite imisozi myiza, Rwanda rwiza rufite imisozi abazungu bashaka. Izo wahanga iyo ndirimbo, n'ubu nayihanga, nshatse kuyihanga nayihanga. Isi isingiza igihugu, isingiza ubutwari bw'abanyarwanda, isingiza ubwiza bw'abanyarwanda, isingiza ubwenge bwabo, isingiza ubutwari bwa perezida wacu, isingiza ubutwari bw'ingabo zacu, isingiza ubutwari bw'abashinzwe umutekano mu midugudu isingiza ubwo butwari, isingiza ubutwari bw'abashumba bitwaye neza. Tuzi
bitwara neza, bw'abakozi b'Imana bitwara neza, basengera abantu, batabaka amafaranga, batabahanurira ibinyoma, batabiba, batababesha, basura abakristo. Ubwo butwari twazihimba kandi zaboneka aho guhanga ibishegu bitagize icyo bisobanuye ku Banyarwanda.